Haleluya, haleluya! Imana ishimwe, icyubahiro n'ikibe icy'Uwiteka. Izina ry'Imana yacu nirihimbazwe ibihe byose. Byuka urabagirane, kuko umucyo wawe uje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. None turi ku wa kane, itariki 4, ukwezi ni ukwa gatandatu, umwaka ni 2026. Byuka urabagirane, kuko umucyo wawe uje. Byuka urabagirane y'uyu munsi turasoma igitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, ibice byaho ni 15. Turasoma duhereye ku murongo wa 19. Haranditse ngo: "Nicyo gituma Uwiteka avuga atya ati: Nugaruka nzakugarura kugira ngo uhagarare imbere yanjye, kandi ibishimwa nubivana mu bigawa uzaba nk'akanwa kanjye. Bazakugarukira ariko ntuzabagarukire, kandi nzakugira inkike yubakishijwe imiringa, ibe igihome gikingiye abo bantu. Nabo bazakurwanya ariko ntibazakunesha, kuko ndi kumwe nawe ngo ngukize kandi nkurokore, ni Uwiteka avuga. Nzakurokora nkuvane mu maboko y'abanyabyaha, kandi nzagukiza amaboko y'abateye ubwoba." Haleluya! Imana y'amahoro ishimwe cyane. Nicyo gituma Uwiteka Imana ivuga itya iti: "Nugaruka nzakugarura." Imana ishimwe. "Kugira ngo uhagarare imbere yanjye, kandi ibishimwa nubivana mu bigawa uzaba nk'akanwa kanjye." Aya ni amagambo yavuzwe n'Uwiteka Imana ishobora byose. Aya magambo ni amagambo njya nkunda gutekerezaho, nawe uyu munsi uyatekerezeho. Aravuga ngo: "Nugaruka nzakugarura." Ariko muri aya magambo harimo ikintu cyo kuba akanwa k'Imana, uzaba nk'akanwa k'Imana. Mu yandi magambo, umukiranutsi w'Imana ntabwo ari umuntu usanzwe, ni umwana w'Imana. Umukiranutsi w'Imana ntabwo ari umuntu usanzwe, ntabwo ari umuntu woroheje gutyo gusa. Ijambo riravuze ngo: "Nugaruka nzakugarura," ngo kandi ngo nuvana ibishimwa, haleluya, ukavana ibishimwa mu bigawa uzaba nk'akanwa k'Imana. Haleluya! Uzaba nk'akanwa k'Imana, uzatangira gutegeka, utegeke bikunde, utegeke bibe, ureme bibe. Haleluya! Kubera iki? Wabaye nk'akanwa k'Imana. Kuba nk'akanwa k'Imana, ariko icyo kintu uracyumva? Ni ukuvuga ngo iyo umuntu yamaze kuba akanwa k'Imana, ikintu cyose arategeka, ntabwo asigara hari ibintu bikimurwanya ngo bimutsinde, ntasigara hari ibintu bikimunesha. Reka reka, arategeka, arahagarara agategeka, kuko yamaze kuba nk'akanwa k'Imana. Nuvana ibishimwa mu bigawa uzaba nk'akanwa k'Imana. Rero uyu munsi ukeneye kongera ukisubiramo, ukavuga uti: "Reka mvane ibishimwa hehe? Mu bigawa." Nuvana ibishimwa mu bigawa uraba nk'akanwa k'Imana. Nuvana ibishimwa mu bigawa Uwiteka arakureba neza. Nuvana ibishimwa mu bigawa urategeka, hari ibintu biri imbere y'ubuzima bwawe bitazongera kuguhagarara imbere. Kubera iki? Uraba wabaye nk'akanwa k'Imana. Akanwa k'Imana gakora iki? Karategeka. Akanwa k'Imana gakora iki? Kararema. Akanwa k'Imana karategeka, karavuga ngo nihabeho, hakabaho. Akanwa k'Imana karavuga ngo iki nigikoreka, kigakoreka. Nuvana ibishimwa mu bigawa, ndagira ngo nkubwire, nshuti y'umusaraba, wowe unkurikiye muri iyi Byuka Urabagirane y'uyu munsi: ese uyu munsi wa none wongera wisubiremo, ongera urebe ni hehe wavuye ukagwa, ni ibiki byagutandukanyije n'Imana, ni ibiki byatumye udashyikira ubwiza bw'Imana? Reka nkubwire, Imana irera, igendana n'abera. Imana irera, igendana n'abera. Imana irera. Ndagira ngo nkubwire mama, Imana irera. Imana ni Imana yera, ni Imana ikiranuka muri byose. Imana y'amahoro itugirire neza. Rero nuvana ibishimwa mu bigawa uzaba nk'akanwa k'Imana. Nuvana ibishimwa mu bigawa uzaba nk'akanwa k'iki? K'Imana. Icyo gihe uzatangikara gutegeka. Muri iyi minsi hari ibintu byaguciye intege, hari ibintu byagusubije inyuma, ariko ngera wisuzume urebe: ese nta bintu ukwiriye kuvana imbere y'amaso y'Uwiteka kugira ngo Imana yongere igukoreshe? Nta bintu ukwiriye kuvanaho kugira ngo Imana yongere ikorere muri wowe? Nta bintu ukeneye kwigizayo kugira ngo Imana yongere ikurebe neza? Ese nta bintu byanduje ibiganza byawe? Nta bintu byanduje akanwa kawe? Nta byaha wagiyemo ugasubira inyuma, ugatera Imana umugongo, bigatuma ikwima amaso? Kuko ijambo ry'Imana rirambwira ngo dore ukuboko k'Uwiteka ntikwaheze ngo ananirwe gukora, n'amatwi ye ntiyapfuye ngo ananirwe kumva ibyo tumusaba, ahubwo ibyaha by'abantu nibyo byamuteye kubima amaso, ndetse abatera umugongo. Ariko nawe nuvana ibishimwa mu bigawa, uzaba nk'akanwa k'Imana. Nuvana ibishimwa mu bigawa, Imana izakureba neza. Nuvana ibishimwa mu bigawa, uzahinduka akanwa k'Imana. Niba wahindutse akanwa k'Imana, bivuze ngo wabaye Imana. Uzatangira kuvuga bibe, uzatangira gutegeka, uzatangira kubwira imisozi ngo niranduke itabwe mu nyanja, iyo misozi yibwirize iranduke mu izina rya Yesu. Kubera iki? Wabaye nk'akanwa k'Imana. Uzatangira gutegeka abarozi bahunge bave mu buzima bwawe, kuko wabaye akanwa k'Imana. Uzatangira gutegeka ubwo burwayi buve muri wowe bugende, kuko wabaye akanwa k'Imana. Ariko ibyo byose kugira ngo byemere bikunde, biragusaba yuko, haleluya, uvana ibishimwa mu bigawa. Haleluya. Ngo numara kuvana ibishimwa mu bigawa, ntabwo uzaba akanwa k'Imana gusa. Umva ukuntu ijambo ry'Imana rivuze ngo noneho ngo kandi ibishimwa nubivana mu bigawa, uzaba nk'akanwa kanjye, ngo noneho bazakugarukira ariko ntuzabagarukire. Umva, ariko hari abantu bagutaye, hari abantu bagusize, hari abantu bakuretse, hari abantu bakujugunye. Ijambo riravuze ngo abo ngabo bazakugarukira. Hari abantu bategereje kuzajya kubapfukamira, bategereje kuzajya kubasaba imbabazi, bategereje kuzajya kubasabiriza. Aha bazakugarukira ariko wowe ntuzabagarukire. Bazakugarukira, bazagusaba ariko wowe ntuzabasabe. Wowe uzahinduka uguriza amahanga, ariko ntabwo uzahinduka ujya kuguza, kuko wahindutse akanwa k'Imana. Haleluya. Ngo kandi nzakugira inkike yubakishijwe imiringa, iba igihome gikingiye abo bantu, nabo bazakurwanya ariko ntibazakunesha, kuko ndi kumwe nawe ngo ngukize kandi nkurokore. Imana y'amahoro ishimwe cyane, niko Uwiteka avuze. Haleluya. Bazakurwanya ariko ntibazakunesha, kuko Uwiteka ari kumwe nawe. Ariko icyo kintu wacyumvishije? Bazakurwanya ariko ntibazakunesha, bazakugambanira ariko ntibazagushobora, bazakuryanira inzara ariko ntibazagushobora, bazagutega ibico ariko ntibazagushobora. Mu yandi magambo, Uwiteka ari kumwe nawe, akubereye ku rugamba. Uwiteka ari kumwe nawe, akubereye umurengezi. Uwiteka ari kumwe nawe. Umva nkubwire, ntabwo uzakorwa n'isoni, ntabwo uzaneshwa, ntabwo uzajya hasi, ntabwo uzasuzugurwa. Kubera iki? Uwiteka ari kumwe nawe, wa munyembaraga ugira n'ubutwari. Uwiteka ari kumwe nawe, wa munyamugisha we. Uwiteka ari mu ruhande rwawe, wa munyembaraga we. Haleluya. Ngo niko Uwiteka avuga: nzakurokora nkuvane mu maboko y'abanyabyaha, kandi nzagukiza amaboko y'abateye ubwoba. Haleluya. Nzagukiza nkuvane mu maboko y'abanyabyaha, ngo kandi nzakurokora amaboko y'abateye ubwoba. Haleluya. Imana ishimwe ko itazagusiga, Imana ishimwe ko itazakurekura, Imana ishimwe ko itazakujugunya, Imana ishimwe ko haleluya. Imana y'amahoro ishimwe cyane, icyubahiro n'ikibe cy'Imana. Ntabwo izakurekura iyi Mana, ntabwo izakujugunya iyi Mana, ntabwo izaguta iyi Mana. Izaba mu ruhande rwawe, izakubambira amahema, izakujya imbere ahataringaniye iharinganize. Haleluya. Kuko ni Imana yo kwizerwa, ni Imana. yo kwiringirwa ibihe byose. Ni Imana, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Ni Imana, ni Imana ibihe byose, ni Imana, ni Imana idasaza, ni Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo. Haleluya, ntabwo yibagirwa. Rero nuvana ibishimwa mu bigawa, aya masaha ikirimo cyo Imana irimo irasaba ko ukiranuka. Umva mama, umva papa, umva wa musore we, wa mukobwa wunkurikiye, saba Imana imbaraga zo gukiranuka, saba Imana imbaraga zo kuvana ibishimwa mu bigawa, saba Imana imbaraga zo guhagarara ukema, saba Imana imbaraga zo gushikama, zo gukora iby'Imana ishaka. Saba Imana imbaraga zo gukora iby'Imana ishaka. Icyubahiro n'ikibe cy'Imana. Mana, ndagushimye kuri Imana igira neza. Jambo ryawe riravuze ngo nituvana ibishimwa mu bigawa ngo tuzaba nk'akanwa kawe. Mana, ndasengera uyu muntu wari unkurikiye, reka Data umushoboreshe kuvana ibishimwa mu bigawa. Uyu muntu wari unkurikiye mwambike imbaraga, umukoreshe iby'ubutwari. Uyu muntu wari unkurikiye, Mana, muhindurira amateka, muvaneho ibyamunanizaga, mukureho uburetwa bw'abazimu n'abadayimoni, ibyamutsikamiraga byose ubimukureho, uburetwa bwose ubimukureho, imbaraga z'abazimu zose uzimukureho, imbaraga za nyabingi zose uzimukureho. Uyu muntu umurengere, uyu muntu umuhe umugisha, uyu muntu umuremere igitangaza kandi umuremere ibyishimo, kuko uri Imana igira neza. Urakoze Kirisito wabambwe, amen. Imana iguhereza umugisha wowe ugiye gufata buno buhanuzi ukabusharinga, busharinga abantu batanu, bwoherereza abantu batanu, bwoherereza abantu batanu, inshuti yawe, umuvandimwe, ukibumwoherereza Imana iguha umugisha, ukibumwoherereza Imana ikurebe neza, ukibumwoherereza Imana ikunezeze, ukibumwoherereza Imana ikuzamura, igushyigikire. Kora subscribe niba utarayikora. Ugikora subscribe, Imana iguhereza umugisha, kuko uraba wihuje n'amavuta ya gihanuzi. Hinduka umugisha mu izina rya Yesu. Kanda like, comment yawe ni ingenzi. Ukuboko kwiza kw'Imana nikuboneke kuri we. Byuka urabagirane, kuko umucyo wawe uje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Shalom, shalom.